yagiye avuga ni Aburahamu urandebera Sara uko nakoze uko ndega ikwitotombera abantu no kuvuga abantu no kurakarira abantu bikwimisha amaso ahomotse iyo kubona ikisubizo kiri ruhande rwawe amen amagambo wadusomeye ngo marayika aramanuka aramusanga kandi ubwo Imana yumvise amarira yanuze yumvise ay'umwana ni ukuri Imana yumva amarira ngo Sara ubwo amaze kurakara gaya aratoroka urumva aratwite aragwa ariko aratoroka icyambere ntiyishoye muri ibyo bintu yabigiyemo nk'itegeko ariyo mpamvu urugamba ushowemo n'abandi bantu Imana igira imbaraga zo kurukurengera mu Imana ihimbaza Imana igira imbaraga Imana ihimbaza urugamba ushowemo n'abarozi n'abagome n'abaguhiga n'abakugambanira urugamba ushowemo n'abakuzenguse burya kenshi Imana igira mu imbaraga asifiye bwana ijambo rirangire gato ngari mu butayazerera mu marayika musanga imbere ngo hagari muje wa Sarayi urageye undati impunze mabwo buriya ku mutwe n'udukono n'udupfurumba n'imbata n'ihene bazenguruka n'ubwo uruzi bazengurutse imyaka 30 na mu butayu ariko n'abanyamugisha ariko bafite imbaraga ala komene flies n'umva yuko buriya abantu bakuvuga bashingiye uko bakureba ariko Imana ikavuga ishingiye muri imbere mutima yagusezeranije isezerano ntabwo rigaragara inyuma rigaragara inyuma ko risohoye kandi isezerano ni sumburi bwiwe aramando ya be Nuri se mvuga mbere. Ari sezerano nuri bwiwe kirekire niki? Ni sezerano. Baravuga ngo ikindi gitabo kitangiriro kitwereka kuba mu kubaha Imana. Hari imigisha yo mu kubaha Imana. Kubaha Imana ntibigombera ku biciro byazamutse. Kubaha Imana ntibigombera ko ufite akazi. Umugisha wo kubaha Imana ugutabara ahantu hose kuko twabonye uriya mwana ngo amujugunya nk'aho umuntu yateribuye. Kumbi we Hagari arabona ko umwana apfuye. Naho Imana yo irimo iramuha amasezerano. Hari abantu bumva ko bumye kumbi isezerano rihari. Rero ngo iyo hari ukumvira Imana bituma umuntu abasha gutera imbere. Ni ukuvuga ngo uburyo bwose twakira imigisha aravuneka. Hari igihe abantu bagufata ukabona ko bajenjetse Imana ikakora intervention rapide. Iyo amaboko y'abantu akurekuye. Imana arakuramira. Kandi arakuramira neza. Kimwe n'uko iyo amaboko y'abagome akuje aho ngaho. Oya uko abagome begeranye ibikoresho byo kukugirira nabi. Niko Imana yegeranye ibikoresho byo kukugirira neza. Haleluya. Uko bose bamanuraga mu gatebo niko ibiganza by'Imana byamanuka. Byagiye ku nyanja. Bimutegereje. Wowe nawe amanuka buhoronga adatsita. Ireba Imana yagiye ku nyanja mbere ikuramo igabanyo itegeka umunyaga ko utayibuhuye igihe cyose Mose akirimo yigizayo ingono ibyica byose byigizayo umwana ararerimba none nguko bamara hari ibibazo by'Imana byamanukaga reka tubwire uyu muntu uri kugenda hejuru y'ibimuhiga hirya ibishaka kumwica tumubwire ngo hari Imana ifite imbaraga bitandukanye ku bantu babitekereza kwa gushunguye umusozi bakwirukanka hasi hari ibiganza by'Imana irembo ryera TV reka tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose no kuvuga bari mu kumugabane wa Amerika abantu bari mu Burayi abantu bari muri Aziya imigabane yose ndabizi ko mudukurikira kandi mwamaze kugaragara ko muri abantu bacu bo kwifisha tuboneho kandi kubashimira kuko mwakomeje kugaragaza ko muhagararanye natwe muri uyu murimo mwiza dukora wo kwamamaza ubutumwa bwiza ariko si n'icyo gusa ikindi tubashimira nuko mwakoze subscribe ariko mujya munadufasha tukabibona ko mukoze share mugahereza abandi ubutumwa bwiza reka mbabwire ko rero mu bwami bw'Imana tuzicarana tugahabwa ingororano z'abantu bakoreye Imana kandi bakayikorera neza muyigomeze mukore kandi mwambaye gukiranuka mwambaye no kwizera nako kuko ibyiza biri imbere aho tugana hararuta aho turi kuva Imana ibahezagire ndagira ngo rero mbifurize bihe byiza ni Spirit hakiza Imana kuri mikoro hanyuma tuba tukiri muri rya jambo rivuga holistic of the life no kuvuga ubuzima bwuzuye mukomeza kugira ubuzima bwuzuye kandi turabakunda cyane muri abantu bacu bo kwifisha imbere yacu muri kamera z'irembo ryera
tugeze kuri wa mugabo mukunda cyane, ni umukozi w'Imana, afite umwuka w'Imana, Imana imukoresha imirimo ikomeye. Tumugireho umugisha, turamubonye. Mutukoze urugendo rutari ruto, ariko Imana irabitwemereye na waratwemerera muri uyu mwanya. Ndagira ngo rero tumwakire adusuhuze, hanyuma senge uyu munsi atubwire icyo yateguriye abantu bo ku irembo ryera. Nyakubahwa mushumba. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Dushimira Imana ko mwongeye kuza kugeraho Irembo ryera TV. Nitwa Ntambabazi Jean Baptiste, reka dusenge Imana. Uyu munsi ndumva ndi mu mavuta menshi cyane. Asante sana. Ni kumva hari ibintu biremereye dukwiye kubwira abantu. Olala. Ari je bijye bigora gutangira uvuga mu ndi mariko zambanye nyinshi muri nge, ariko Yesu ari mu ruhande rwacu. Reka dusenge Imana. Mana nyiri ubutware, nyiri cyubahiro, nyiri ingoma, nyiri ugukomera. Turi imbere y'ubwiza bwawe, twebwe abagaragu twishimiye umwami. Uyu munsi twongeye guhura na Irembo ryera TV n'umukozi wawe. Uyu munsi be hafi yacu, tugire neza, twambike imbaraga, udukize, uhagarane natwe. Kandi Kristo werekane icyubahiro cyawe, kigendagende neza. Kandi Data, imbaraga zawe zikorerwa, kandi uzishyiraho kwirinda gushimye bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen, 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 amen. Mazina rero wayabibwiye, ndagira ngo n'ubundi mukomeze tutangira tuganire. Ndagushimiye cyane nk'uko waneguje ko turi buganire ku ijambo ry'Imana. Wowe uraza kumfasha gusoma ijambo ry'Imana rigaragara mu itangiriro, ngira ngo ibice 21:16. Cyane cyane aho dushaka kwerekana ko abantu bari kujya kure y'imigisha yabo, ariko burya Imana irahari. Aho naje gutekereza nyamara kubona ijambo, numva rinyuzuye, sinzi ngo ndarisoma gute, sinzi ngo ndabigenza gute, ahubwo ndi mu nkanunuzi ukomeye, ntacyo biri buntware. Amen, haleluya. Reka tusome amakote. Itangiriza igice cya 21, umurongo wa 16. Aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati, ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubwira ati, ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo mwana aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu, mufate mu kuboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Amen, amen. Urakoze cyane. Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Amen. Urakoze mukozi w'Imana, evangelist, ndagukunda cyane. Haleluya. Aya magambo nawe maze kuyasoma, urumva ko ari sibiremera muri wewe. Bihari ibintu bibereye cyane. Aya magambo rero tubonye mbere ko tuvuga Hagari n'iki byose no kuvuga niko byabaye. Hagari nako kuburya ntagira Hagari ni Hagari ubundi. Uyu mukobwa w'umukobwa w'Igiputa kazi wari umujura wa Sarayi. Kuko ubundi kera mu bigiye cy'abami, umuntu yagiraga abaje baba ku mugore we n'abagarwa ku mugabo ubundi. Hano ni 2020 wemeze. Uko n'umunsi nanone umugabo ashobora kugira abakozi be n'umugore akagira abakozi be. Rero twihuse tugikora mu gitabo cy'itangiriro, hanyuma uri umwigisha nkabundi twese twize Bibiliya. Icya mbere ngo tube twinjira tuvuga ngo twatake, reka tuganirize abantu banakurikirana Irembo ryera TV, tubabwire n'indi verisiyo nshyashya y'imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana. Hari abantu bazi ibya kera ariko batazi n'ibyakimana gikora. Ubundi iki gitabo kitangirira abantu benshi bakunda kukibazaho, ariko cyanditswe kugira ngo babike iby'Imana yakoze no kurema kw'Imana, ikindi n'uburyo uko Imana itekereza abantu bayo. Ubundi Genesis cyangwa se Genesis cyangwa itangiriro bitugaragariza ibitekerezo by'Imana ku muntu wayo. Mbere na mbere ntabwo uburyo Imana itekereza inyamaswa. Gusa umwanditsi w'iki gitabo agitangira yaravuze ngo isi yariho nta shusho ifite. Yandwa ngo ugenesha kuri the purpose cyangwa se intego y'umwanditsi. We yerekana neza iby'Imana yaremye, noneho akerekana n'ibitekerezo Imana
ifitiye abantu amen kugira ngo babashe kwishima amen yes amen nuko byo cyitabone ngo ni igitabo kizasoma kuba yenda mu cyangwa abango ngo his that desire to have a people set apart to worship him umutekerezo by'Imana mu mikorere y'Imana buryo duhi byiza kugira ngo tubone uko tuyishima hallelujah nuba ngo buri muntu wese mufitiye plan buri muntu wese ufitiye ubundi plan ni iteganya bigamba ariko desire ifite ibitekerezo ibwira nko byavuze muri Yeremia 19:11 bango nzi ibyo nibwira nzabagira iki gitabo cyitangiriro cyerekana iby'Imana yaremye ariko n'ibitekerezo Imana ifitiye umuntu kugira ngo tujye tuyiramya tuyineze kuyana so bango ugitarakora ntibikumaremo intege hari ibyo yakoze kandi bikomeye Imana ishimwe kandi iteganya bigambirira cyaguka by'Imana iteganyiriza se w'abana iteganyiriza n'abana wabyaye iteganyiriza abana babyaye iteganyiriza n'abuzukuru bazagukomoka bango iteganyiriza generation to generation ola mando Eh, cyo tubukitanye risobanura. Imana ishimwe. Nanyo tugura dukurikiye wese yuko ni jambo ry'imbaraga no gutekereza. Hallelujah. Rabi rya ryo cyane. Hallelujah. Urumva ngo ikagaragaza ibitekerezo ifite imuntu. Imigambi bitekerezo byo yibwira kugukorera muri uri yabakarugaya kwa Abraham ntiyarazi ko yagikanane. Mu gihe yagize 70 nta mwana kuma Imana irategura umwana. Urumva ngo ni kitabo cyerekana ibyifuzo no mugambi Imana ifite ku bantu bayo n'uyu munsi wa none kidufiteho haleluya yatekereje ku nyamaswa n'ibindi byo tubiganiraho iki ni gitabo ni munsi wa cyatsi of course birumvikana ariko tujye kumenya ikintu kimwe burya kubwiza ukuri cyane kiraga Israheli ariko twabisabiye uyu munsi ubwisezerano cy'amaraso ya Kristo bona abana bisezerano ku bwa Abrahamu twe turaho n'isezerano ku maraso ya Kristo birazwi turacyari muri Easter turacyari muri Pasaka tuzi neza ko hariho Passover kunyurwaho twatwe twabyiza iyo ta Easter bisobanura ngo kwibuka urupfu n'izuka rya Kristo tukibuka ko n'abanyamahanga twinjiye mu rugo rw'Imana n'amaraso ya Kristo amen ikindi bakwiye kumenya cyo gitabo ndi cyanditswe mu mwaka wa 1450 kugera mu 1910 imbere ivuga ngo cyanditswe hafi imyaka 40 icyo bagombye kumenya ariko ko gitabo kwandika muri uwo mwaka turimo dusobanuraga haburaho imyaka ine yonyine kugira ngo bafe mu Egiputa uko bavuye mu Egiputa mwaka 1430 mbere y'ivuka rya Yesu turaho ngo cyarangiye bari hafi kwinjira muri Kanani baburaho imyaka ingahe icumi yonyine itaratu yonyine gusa niko ibirivuga hanyuma ikintu dukwiye kumenya kwari ukugira ngo cyandikiraga nyine abantu bamwe muri rejiyo bari hagati mu gihugu cyo baburo bakiri mu Egiputa banakomeza mbega ni muri Middle East hari abagomba kwandika muri Aziya ntoya niko twasobanura ubu niko gitabo kitangiriro nubwo abantu benshi bakunda kukiga ntikivuga abantu benshi buriya burya gitabo usanga ariko bavuga ngo key point cyangwa abantu b'ingenzi bavuzwemo uwa mbere ni umuntu Adamu na Eva damu nk'umuntu waremwe bwa mbere eva ku mugore wa mbere kikavuga kuri no wumve nta gahini bavugaho cyane nta na be bavugwa rimwe gikurikirana no nk'umuntu warokotse yarangiza akabyara abahungu batatu barimo ya Muhammad na Fatima na Kanani bityo ni nkomoko yabyo bikunda kikongera kavuga ku muntu witwa Abraham na Sara nk'abantu seza Imana yagiye gutangira nabo nk'uko twari tubisobanura icyanyubeka Yakobo na Joseph nawe bagabo bake cyane kandi turazi ko Isaka nawe bamusobanukiye yabyaye Yakobo nuba Yakobo bya 12 nama kujya kuri Yozefu batwaye mu Egiputa bamusanze so niyo key point yagombaga kuvuga aho ngaho turi mu cyaka gitabo cy'itangiriro tujya mu mwuka kanya gato cyane kuri hano bacyumva kandi bakamenya ko burya Abrahamu yavutse mu mwaka wa 2033 mbere y'ivuka rya Yesu azanye muri Kanani hafi mu 2033 byose ni mbere y'ivuka rya Yesu hanyuma Isaka akavuka mu 2033 ubwo ariko turigarukira hafi ikindi rero kwitangiriro ni uburyo Imana ashaka kugira ngo abantu bagiramye kabiri kwerekana ko uwumvira Imana agira imigisha hari umugisha wo gucuruza isoko nka butina tera petrol yazamutse n'ibyo yazamutse ariko umugisha wo gukiranuka ntugombera ko ibiciro bizamuka ntasini ariko nyumvare nakumvise baravuga ngo ikindi gitabo cy'itangiriro
kitwereka kuba mu kubaha Imana hari imigisha yo mu kubaha Imana kubaha Imana ntibigombera ku biciro byazamutse kubaha Imana ntibigombera kufita akazi umugisha wo kubaha Imana ugutabara ahantu hose kuko twabonye uriya mwana ngo amujugunya nk'aho umuntu yateribuye kumbi we Hagari arabona ko umwana apfuye naho Imana yo irimo iramuha amasezerano hari abantu bumva ko bumye kumbi isezerano rihari ngo iyo hari ukumvira Imana bituma umuntu abasha gutera imbere ni ukuvuga ngo uburyo bose twakira imigisha ni uko twumvira Imana ikindi tumubwiye amasezerano y'Imana niyo yaturindaga icyanyuma rero icyo navuga ngo kumvira Imana bizana n'iterambere uko wumvira Imana niko guha umugisha kumvira Imana abantu bakenera ndabyemera ushobora kurangura ukunguka ushobora gucuruza ukunguka ushobora guhinga ukunguka ariko hakaba ari icyo twita umugisha uva mu kubaha Imana amen icyiza cyawe ntibigombera kwirema oya tuvuta duke twishyura abantu keeps our relationship with him intact. Ngo kubaha Imana bimera nkuko ntabwo ari link ishobora gukora link no guhuza ahubwo tuba tufatanye n'Imana muri komitanye nayo atari riko link nko kwegeranya ariko niho ku joint niho guhuza ibyo cyo kitanje twisha kumenya ngo umugisha wo kumvira Imana n'uyu ngoro rero urakoze namwe batumve mu ncama cy'akintu gitabo Imana iguha umugisha ndagikunda cyane ane kuburyo mba numva ko kandi ngiyo twizera iyo twumvira Imana isezerano ryawe hari kuri twebwe kandi isezerano ntabwo risa naho turi oya kirisa nuko dusa isezerano risa n'ikimana yatuvuzeho kuba niciye mu butayu ntibimbuza ko nzagika nani kuba farawa ukiri umugaragu wa farawa ntabwo imbuza ko nzagika nani ntibisobanuye ko kunani yavuye la komen ya fora nuba ngo hari ibintu iyo winjiye muri cyo kubaha Imana akenshi hari ukubonana ibintu abo ni inyuma si by'ubutunze muri we ikiri iki inyuma si kiri kiri imbere aho ni cyo kandi kimbere kizakugira aho nzaba mu gihe kizaza 2012 mu kubara Imana ibwira witwa Barama tumva ndakuzi kugira akanwa kabi bari yabo bitondera bari yabo ntubavuma bijyana nabo bari ako ni ubwoko bwahawe umugisha wende icyo wakora cyose wavuga cyose bahawe umugisha nubwo bafite udusafuriya ku mutwe n'udukono n'udupfurumba n'imbata n'ihene bazenguruka nubwo uruzi bazengurutse imyaka 30 nta mu butayu ariko n'abanyamugisha ariko bafite imbaraga arakomene flies n'ibyumva yuko buriya abantu bakuvuga bashingiye uko bakureba ariko Imana ikavuga ishingiye muri imbere mutima yagusezeranije isezerano ntabwo rigaragara inyuma bigaragara inyuma ko risohoye kandi isezerano risumburi bwiwe aramando ya be nubwo nsi bivuga mbere ari isezerano n'uri bwiwe kirekire ni iki ni isezerano arase uravuga ngo uzafata ishumayire imyaka 8 inyota yishe nta kintu afite kuvuga ngo uzamugira ukomeye kandi bamuhaye umutsima abonye ramuhekesha ku bitugu anagiye afite ifunguro ry'uwo munsi gusa umugore ahakoreza nagira ngo dukomeze abakurikira ire loni ayizagwe ariko amagambo y'Imana we Hallelujah. Mwana wanjye nubona ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye Yesu wanjye uzature haleluya aya magambo turimo dusoma shando n'Imana abantu rero barimo baragorwa no kubyigana ngo siyo yavuze niyo siyo barambeshye ariko se n'Imana cyangwa n'abantu bavuze nigira ngo wumve ayo magambo ukuntu akomeye uyasobanukirwe yashyire mu mbaraga yasobanukirwe Imana numva noneho ngaha tumaze kubona ngo hagayireho twamuganiriyeho
ngo twinjire muri Hagari nyirizina. Ariko mbere ko twinjira muri Hagari dusuba tuvuga amagambo kuri Hagari tuvuga. Abantu bongere bagaruke mu ibyiringiro. Bagaruke icyizere bongere bugizere Imana bongere bagarukira Imana mu mitima yabo. Abidini bango nabagarukira Imana. Abantu nibagarukira Imana mu kwizera Imana. Aho uri mu butayu nyesobanu. Umva ko butinze ku isekuru y'isombe ntibivuze ko tatunga imodoka. Kuba wicaye umunsi udafite inzu nyirinze bwa ati sohokera mu nzu iminsi yageze. Hari isezerano Imana yavuze. Bisobanuye ko usudiriye ntabwo ari sudire ntabwo baguteretse ntabwo uhambye muri ibyo bibazo uracyahumeka ubundi batubwira ko yigihumeka isezerano gihumeka rero Hagayi urumva Imana ibwira Aburahamu ngo mu gihugu nagusezeranije kuko buriya njya kubwira ko burya nubwo ureba Aburahamu yavutse kiriya gihe ariko buriya yinjiye muri Kanani umwaka wa 2021 uvuga ngo yamaze imyaka myinshi atarahagera noneho ngo banaho kubyara byanze byanze ngo umugore aragira ati ariko mugabo wanjye urinda mbura umwana ko nduzi ibigomba gutuma mbyara byo ntabyo gifitiye gahunda byarahagiye kandi urabona ko yeze ratoroshye yari umugaragu kabisa ngufite apeti cyane ati noneho kugira ngo ngire ibibazo watse nkagushyingira umuja wanjye agaruye akazambyarira ku bibero we yizeye ko azabyara kandi ntabwo yizeye ko azabyara kuko yenda Imana imubwira ahubwo nuko yarebeye ku myaka noneho kumbiwe mu myaka yo kubyara ntiyari yabyaye kumubwira ngo azabyara mu myaka y'imyaka batabyaramo cyari ikindi kibazo narangije aramushyingira nuko arabyara urabyumva nawe umugabo arabyemera arangije ntibagiye simbizi ngo nabi byumva ibyo bintu aho umuntu yikura umugabo mu gituza akamuhereza undi umukobwa arasamye ngo bimusuzuguza Sara usoreze mu bice byo hasi 16 ngo Sara ngo amaze kurakaraga yaratoroka urumva aratwite yaraguba ariko aratoroka icyambere ntiyishoye muri ibyo bintu yabigiyemo nk'itegeko ariyo mpamvu urugamba ushowemo n'abandi bantu Imana igira imbaraga zo kurukurengeramo Imana igira imbaraga urugamba ushowemo n'abarozi n'abagome n'abaguhiga n'abakugambanira urugamba ushowemo n'abakuzenguse burya kenshi Imana ibigiramo imbaraga asifiye Bwana ijambo rirangire gato ngari mu butayazerera ngo marayika musanga imbere ngo Hagari muje wa Sarayi urageye undi ati mpunze mabuja yaranshutse aragenda byumvikane ko yavuze ibintu byinshi by'abantu bavuga ibintu byinshi hari umuntu ubwira utari ko ubundi ikiranga umuntu wahamutse yumvaje ngo urashonje ntakubwira ko ashonje ndavuga ibigiranye n'ibyumvaje Yesa akunda tere kurusha nkugirire gute ngo nkira ngo bafite bene wabajugunya mu nabari atagira turabona navi wacu nka gipotana ramukorera gashyigira umugabo wa ndenda mirimira gica ati mva amubwira ijambo rikomeye ngo subirayo wemere ibyo azagukorera nuba asubira nta mbabazi asubira nta guca bugufi ni ukwemera ibyo azamukorera byose aragenda aramugora kwa kundi wese nduka mukeba urabyumva aba mukeba n'umuja urumva nibi umukeba akaba n'umuja ngo birangire rero amaze kubyara umwana akuze biza ko ariko Imana ivuga ngo genda uzanamwite Shumayeli azatura imbere ya bene se umuntu yazamugira umwanzi urumva mu guhunga ijwi ry'Imana ryaraje rega burya kenshi y'amajwi y'abantu amaboko y'abantu yaturekuye n'imvugo z'abantu ziturekuye nibwo Imana imvugo yayo igaragara ku buzima bw'umuntu kuko yo ntiyagufa Imana ntiyagukira ntiyakurwanira n'abantu bagikwesha ko bagukikiye si urabyumva ariko mfasha nawe mvuga butumwa ntabwo Imana yajya kurwana n'abantu mu maboko ngo bashyireho nayishyireho oya ni ukuvuga iyo abantu bakujishuye Imana nibwo ibegiye kukwishyiraho yego iyo abantu bakurekuye nibwo Imana ibegiye kukwakira iyo abantu bakwanze nibwo Imana ibigiye kongera icyo twita keya nibwo ibigiye kugukunda sasa ni ukuvuga ngo ntabwo Imana igukunda urukundo ruri kontribuwe rurimo inyunganira mw'abandi bavuga ngo hari abantu babyunganira oya ni ukuvuga ngo igukunda nkayo yego igukunda nkayo kuko Imana ntabwo igishaka kubaka ikintu kizitirirwa undi muntu nagira ngo duhumuriza abadukurikiye bose amaboko y'abantu yarakuretse ariko Imana igiye kwifuza
utamanika njye ndimo ndabibona mutima wanje ntabwo imana izabyigana n'abantu bagufashe yigiranye ariko yako iyo bagufashe hari giye bagufata minene bari bagufata nkuko bafashe bafashe umugore yita kubipfurumba byarangije umwana guhasa aravune hari giye abantu bagufata bari ukabona ko bajenjetse imana ikakora intervention rapide iyamuboko y'abantu kure kwi imana arakuramira kandi arakuramira neza kimwe nuko iyamuboko y'abagoma kuje aho imana aho ngaho oya uko abagome begeranye ibikoresho byo kukugirira nabi niko imana yegeranye ibikoresho byo kukugirira neza haleluya uko munsi bamanuraga mu gatebwe niko ibiganza by'imana byamanuka kugiye kunyanja bimutegeje wowe namanuka buhoronga datsita ahubwo ireba imana yagiye kunyanja mbere ikuramo igabanyo itegeye kumunyaga kutari buhuye igihe cyose mose akirimo yigizayo ingono imvubu ibyica byose byigizayo umwana arareremba no nkuko bamara hari ibibazo by'Imana byamanukaga reka tubwire uyu muntu uri kugenda hejuru y'ibimuhiga hirya y'ibishaka kumwica tubwire ngo hari Imana ifite imbaraga bitandukanye ku bantu babitekereza kwa gushunguye umusozi bakwirukanka hasi hari ibiganza by'Imana hari ibiganza by'Imana kandi kimenyetso cy'uko atazapfa nuko igihe cyo gupfa yakirenze haleluya hari igihe cyo gupfa ubundi cyari cyageze yego niba kiriya gihe atarapfuye uyu muntu afite kuba no kuvuga ngo akutukurikiye ku irembo rya TV hari ibiganza biri iruhande rwe amen buriya hagaye yibwiye ko yateretse umwana mu butayu kumbe yamuteretse ku biganza by'imana hafi aho hari isoko yabona isoko gute kandi afite amatiku mu kanwa naza kuyakubwira iyo umubabaro utubera igikingiriza ku umubabaro n'agahinda nabidushoye bituma tudahumuka ngo turebe riba kandi riba rigize gutira amen muze gucunga ritumara ya minota amen ngo rangize arambwira ati no maze kubyara ngo umwana ngo bararungurutse gutya ngo nyina yari yabyaye gute umwana izina ngo abona ngo hagari no mpongo ngo baraseka ko umugambi w'Imana sara ati gira gukirukana nubwo ari njyamo gushyingiye ariko sora ngo ni uko ngo Aburahamu abazwa n'ibyo bintu urugo ruri nk'amata ruri nk'ibiryo ruri nk'ibintu byose Kanani ntirabiye ngo amuhe umunani kadata nawe yari agituye muri Kanani atarayihabwa yose nuko ngo Imana iramubwira ngo umve ibyo umugore wavuze Imana iramugaruye none baramwirukanye ngo umvire icyo umugore wavuze ngo arangije amuhambirira umutsima bukeye amuha n'amazi ngahekesha umwana ku rutugu aramwirukana yavuye mu Egiputa ataje kubyara none yirukanywe ashize umwana ku rutugu agiye nta mata ntaki ubundi nta muntu urisha umuntu ushobora gufata umutsima agashyiraho amazi cyari ikigeragezo ubundi nta mata ngariko agere hakurya ntushaka ko tugera rero sasa urumva yagaruwe byakomeye ko ngo agere mu butayu ngo amazi arashira ngabona akana kagiye gupfa nagira ngo dukomeze abakozi b'Imana bashiki bacu bene data hari abantu amazi yakamyeho igitsima gisigaye ari cyonyine cyo bita ubuzima ariko uzi kugira ngo ubure amazi warabyaye abantu umunani kuko ariko Imana abana mbagenze gutya nkubwiza ukuri hari isoko ipfumutse uyu munsi wa none kuri televiziyo aho mpagaze mu ijwi ry'ubuhanuzi Imana nkorera ntabwo twabeshya tungana gutya iri ni ijambo ry'Imana umutsima usobanura ubuzima yari afite ubuzima ariko abuze igituma ubuzima umubiri ukomeza kubaho bivuze ngo hari ubuzima Imana izanye mu rugo rwawe ufite ni imitsima ariko yakenewe amazi ngo nyine avuze ati ko Imana yambwiye ko azaba ukomeye none nkaba mbona apfuye arangije ngahunga umugisha yijya ahantu kure ajya kurira abahaga basaba rwa Imana ariko nk'ubu ni abinkoreye ni Sara abinkoreye ntabyo nazanye sinajya ndi umugore reba ukuntu basenze n'ubwo n'abakoreye ubundi ntonganya zo mu kanwa n'imvugo zo mu kanwa no kwitwaza baguhemukiye n'ababikoze bikubuza kureba isoko yakubeshaho ariko kuri uyu munsi wa none turakubwira ngo wahunze umugisha ariko uyu munsi ntabwo urabyumva gute mukozi w'Imana haleluya ndagira ngo nyunganire nawe Imana igiye guhuza umuntu n'umugisha we iri jambo rivuga ngo subirayo Imana ibigira ngo igusubize hahandi
uwere kuhava umeze nk'uwivumbuye kandi imana uko igikora igikugaburira mu biganza by'abashaka kukwima ibyo kurya niko na Mose yari ibyo kurya byo kwa Farao kandi yarashaka kumwica imana rero ntabwo ijya igikora nk'uko abantu bakora ntigitekereza uko abantu batekereza iby'Imana igambirira bisumba cyane iby'abantu batekereza icyo dukwiye kureba bwa mbere yari ahunze nyirabuja yagombaga gusohoka mu rugo mu cyubahiro baramusezerera ntawurebye mu gikapu nta muzare niyo yagiye kwirukana umukozi mu rugo anza bakangombarira amakanya n'ibiyiko byanjye ubwo bamusezerera babaza amakanya babaza ibiyiko ibintu byose agiye n'ugasenzwe ariko agiye mu cyubahiro kasezerewe ahawe impamba igomba kurangira naho umwana yarageze aho umwana yarageze n'impamba y'isi yari igarutse ndagira ngo ngutangarize mugabo umugore unkurikiye musore muto impamba abantu baguhaye yarangiye naho uhagaze ariko aho impamba y'abantu irangiriye hari isoko yawe hari isoko ikuri imbere ze kota minima ndala bote impamba bamuhaye irarangiye ariko y'Imana iratangiye ko yarangiye impamba bamuhaye yararangiriye hariya amuterekaho n'umwana yenda gupfa no amutera ariko umva ijambo rivuga ngo aravuga ngo yegerayo aramusiga nkaho umuntu yarasa umwambi ngo umwana adapfa amureba kumbe amusize ahari isoko yo kumuramira iyo kubaho ndagira ngo dukomeze uno muntu yireba iduka ryambaye ubusa aho hari isoko yo kurizamura atita kubyumva bitewe n'impapuro n'ibyenda afite n'ibyenda na banki n'induru n'imisoro agatinda kumva ko imana yavuze ko azacuruza hari igihe igishoro abantu baguhe kirangiriye kuko imana ishyirema yayo bivuga ngo naho ibimenyetso by'ibisubizo bitari ntibisobanura ko imana nizo itazasubiza ariko biranahari aho uvuga amaso ntahari amaso ntahari yo kubibona ntashobora kubibona ufite amaso yagiye hasi ntabwo bashobora kubibona ibyo bintu hari uwicara afata ariko noneho ko ndeba gutya ko mbona ntafite akazi ndabaho gute imigati y'abantu yarangiye n'amazi y'abantu yarangiye imana nibwo agiye kuboneka umugisha udashira uramye umugisha ngo arangije ngo amusigaho kumbi igihe nawe uzenga ndeba ntabwo yamusize ariko agupfa we amako nta kindi gisubizo ahari kandi iyo yibwira ko izamugira ubwoko bukomeye uzi ko hari intambara zikareba icyo imana yavuze njya nkunda wa muri ibyo uririmba ngo iby'Imana itarakora ntibikakumaremo imbaraga iby'Imana itarakora naje ngo ajye aho umuntu atera ibuye burya ntabwo yagiye avuga ni Aburahamu urandebera Sara uko nakoze mbega ikwitotombera abantu no kuvuga abantu no kurakarira abantu bikwimisha amaso ahumutse yo kubona igisubizo kiri iruhande rwawe amagambo wadusomeye ngo marayika aramanuka aramusanga nta nubwo imana yumvise amarira yanuze yumvise ay'umwana ni ukuri hari imana yumva amarira yawe burya nabwira ngo kanahangonye nyingingira imana ni byiza ko twingingira imana ariko niyo aba akenewe amarira y'umwana ageze mu ijoro urafite ikihe kibazo siwe nabwiye ko azaba ukomeye siwe nabwiye ko azitwa ntuze ishumayire nuko ngo subirayo ugende uhumurize umwana Haleluya. Aho yamuhunze niho umushubijeyo ngo arangije ngo ugende umuramire ngo uhite imukora ku maso abona isoko isoko ntabwo yaribonye aho yari yihishe isoko yaribonye aho umwana yari aryamye kandi yamuryambitse hafi y'isoko ni ukuvuga ngo hari abantu benshi baryamye hafi y'ibisubizo ndetse bibari n'iruhande ariko amaso y'amarira n'amaganya n'ibimenyetso bipfuye n'ingero zipfuye no kumva induru z'abantu no kutiyakira no kutabyemera biratuma abantu badahumuka biratuma abantu batareba ndi kumva ijwi ry'imana rikomeye umutima wanjye mana ushimwe hafi ni ukuri n'ubuhombyi ari kuzacuruza n'ubwo urwaye uraza gukira n'ubwo mu rugo ari farumasi y'imiti ariko imana iraza kubana nawe mubwira ngo mu mugambi barakora ku imana ikimana igiye gukora uyu munsi sindi kumva nabwira ngo iriba rirabegereye ahubwo niba wahasomye wongere uharebe kugira ngo bahumve abantu bari kubyumva babone abo ngo subirayo subirayo haranditse muri gice cya mu murongo wa hafi nka 19 aho ngaho aravuga ngo haguruka byutse umuhungu mufate ukuboko oya ahubwo aravuga ngo imana
yumva ijwi ry'uwo muhungu. Yego. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati ubaye ute Hagari witinya kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu ahwari haguruka byutsa umuhungu mufate ukuboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuho Imana imuhumura amaso aboniriba aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba ayaramiza umuhungu. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu arakura atura mu butayu aba umurashi. Kwebwe ngazatura imbere ya bene se. Amagambo somye yemwe abadukurikiye ku Irembo Ryera TV, mukomeza mukora imwe basaba subscribe, share, comment, mukomeza musangiza n'abandi. Hari ijambo dusomeye ryiza mukozi w'Imana. Haleluya. Aravuga ngo yuzuza ya mvumba. Cyo jambo raryumva? Ndaryumva. Imvumba yuzuye amazi yari yayihawe nande? Yayihawe na Aburahamu. Amazi Aburahamu amuhaye arashira. Ariko Imana ishyira amayayo nicyo nshaka kuvuga. Impamba y'abantu yari irangiye, imvumba y'abantu yari ishizemo, nta yindi mvumba yazanye ngo kumba bona iriba. Ariko ndavuga ngo hafi y'iriba angaragenda aravoma aramiza umuntu, umwana yari hafi y'iryo yo. Icyiza kirimo ya mvumba yashizemo amazi abisi bamuhaye, Imana ishyira amayayo. Ndi kumva afite ubuhanuzi bwa ngo Imana igiye kongereza imvumba yawe. Irayuzuje, yuzuje mu buryo budasanzwe, yuzuje mu buryo zikomeye, yuje mu buryo bukomeye cyane. Imvumba yarishizemo abikazo kari karangiye, hanyuma naga byakugoye umutima wawe, ariko Imana yongeye kuzuza ngo aragenda aravuma yuzuza ya mvumba. Cyo jambo raryumva ariko yuzuza ya mvumba yarafite. Impamba y'isi ishize Imana ishyiramo, kandi ishyira muri imwereka iriba. Ntabwo iriba ryari ryacukuwe uwo munsi mu byitondere, iriba ryari rihasanzwe. Ariko kuko Hagari yari afite umubabaro w'ibintu bamushoyemo atabishakaga, atangira gutekereza bimuzanyemo kumba icyo ashaka cyari. Haleluya. Ubwo butayu harimo iriba ryawe, kandi iyo mvumba ntisigara ubusa. Turimo turakubwira ijambo ry'ubuhanuzi rikomeye. Nibwo ngo imvumba igiye kongera kuzura, ugipfuye namwe ngatura imbere ya bene se, ahinduka umurashi. Iyo atagiye kure ya bene se bagomba kureba ukuntu akura. Ubundi Imana ikujyanye kure y'ibiguhiga, ntibazanye imbaraga zakurwaniriye. Imana igukiriza hafi y'ibiguhagurukira, igutura hafi y'ibiguhiga kugira ngo ibiguhiga.